Mu Rwanda hasanzwe sosiyete zikusanya imyanda zijyana mu bimoteri byabugenewe n'izibyaza umusaruro imwe muri imyanda cyane cyane ifumbire cyangwa ibikoresho by'ubwubatsi bivanwamo ni plastic zakoreshejwe. Bamwe mu basanzwe bafite aya masosiyete bavuga ko gukoresha uburyo bwa gakondo ari kimwe mu bidindiza akazi kabo bitewe n'ishoramari rikiri hasi. Iyi myanda muyitekereza irimo ibimene by'ibirahure, muyitekereza irimo amatara yamenetse n'ubumara bubamo, muyitekereza irimo imiti yasagutse mu ngo zacu, muyitekereze irimo ibintu biri toxique batiri y'imodoka n'amazi avamo uburyo ufite uburozi. Ibyo bintu byose mubitekereze kuri ba bakozi bayiterura. Ibyo rero dusanga twe nubwo dukorera amafaranga ariko turana n'ubuzima bw'abantu. Gukora ifumbire y'imborera mu bishingwe byadufataga amezi atandatu, ariko ubu tekinoloji iriho ituma ushobora kuyikora mu minsi 15. Kuva mu mwaka wa 2007 hatangiye gahunda yo guca amasashi, naho muri 2019 hatangira iyo kubuza ikoreshwa ry'ibikoresho bya plastike bikoreshwa rimwe bikajugunywa. U Rwanda rwatangije gahunda yo kubyaza umusaruro ibisanzwe bifatwa nk'imyanda ikazasiga bibyazwa umusaruro aho kuba umuzigo, nk'uko bisobanurwa na Minisitiri w'Idukikije Dr. Jeanne d'Arc Mujawamari. Ese bya bintu twaciye byangiza ikirere ni gute twabibyaza umusaruro? Mbese ni gahunda yo gukora ubukungu bwisubira, hagira ikintu na kimwe kitubera umwanda, ahubwo byose tukabikoresha. Imyanda itandukanye iri ku rwego rwo hejuru mu kohereza imyuka ihumanya ikirere, aho kwibyaza umusaruro byagabanya imyuka ku gipimo cya 45%. Bamwe mu bitabiriye inama yiga ku bukungu bw'isubiranya basanga haramutse hashowe imari mu kubyaza umusaruro imyanda byagira inyungu nyinshi zirimo no guhanga imirimo. I think waste management is a circular economy. Hari igihe kubyaza umusaruro imyanda bivuna ibihugu byinshi bitewe n'ubushobozi buke. Gusa u Rwanda rukomeje gutera intambwe kubyaza umusaruro imyanda ugendeye kuri gahunda yatangijwe uyu munsi. Nabonye no muri Kenya nabo hari icyo bakora kandi bifatiye runini ubukungu. Bikozwe neza byagira byinshi bihindura mu bukungu n'ibidukikije mu bihugu bya Afrika. Ku rundi ruhande ariko, abahanga basanga ibihugu cyane cyane byo muri Afrika bikwiye gushyira imbaraga mu gushaka amafaranga ashorwa muri uru rwego ndetse no gutanga ubumenyi buhagije kubikorera bifuza kubishoramo imari. Jean-Claude Mutuyezu, I Kigali.